Samweli yimitse Sawuli yarangiza akanimika na Dawidi. Nukuvuga ngo Samweli yafashe amavuta ari mu ihembe ayimikisha Dawidi, afata amavuta ari mu rwabya ayimikisha Sawuli. Bishatse kuvuga ngo amavuta aratandukanye, abakozi amavuta yo mu ihembe n'amavuta yo mu rwabya, kandi yose umutambyi niwe wari uyafite kugira ngo ayimikishe abo bami. Abantu rero bagiye binjira mu murimo bakagira amavuta atandukanye, bakagira amavuta adafite imbaraga zikomeye, bakagira amavuta azatuma abantu batarama ku bwami, bakora n'ibyangwa n'amaso y'Uwiteka Imana, ariyo mavuta y'urwabya. Imana itugirire neza. Ariko basutswe amavuta ari mu ihembe, ihembe ntiribora, ihembe ntirimeneka, ihembe rirakomera, rimara imyaka n'imyaka, imyaka myinshi cyane.